Nk'ibimenyerewe gahunda ni Love Sensation na Dini. Love is lonely gone. Uyu munsi nanone bakunzi baca no munkundire turebere hamwe byinshi tutazi tugomba kumenya mu rukundo. Urukundo ni urwa buri wese kuko buri wese arakunda kandi akifuza guhirwa mu rukundo. Biba akarusho iyo uwo wakunze nawe hagukunze, ibi ngibi akaba ari byo bita haguhirwa mu rukundo. Hari ubwo ariko twitiranye ibyiyumviro by'igihe gitoya, ibyo tuzi nka crush ndetse n'urukundo nyakuri. Gusa dore uko wamenya ko uri mu rukundo rwa nyarwo, hahandi wabisanga uretse kuri ichano yacu Dini Heradukunda. Muri iyi gahunda nk'ibisanzwe twumva inkuru z'urukundo tukamenya byinshi byose mu rukundo, n'umugabo wiga uko ari udaharanga harage utakatataraza utigoraga goreke uzwi nka D-Bodyguard Super Prince Rocky Dini hitirija ryo rikarika. Mungundi uyu munsi turebe ibyagufasha kumenya niba kuko uri mu rukundo rwa nyarwo cyangwa se rutajegajega urwa tuzi nka true love mu ndimi zitari iziwacu, ndavuga izakuriye mu mahanga. Urukundo nyarukundo cyangwa se nyakuri ruravura. Iki ni ikintu cya mbere cyagufasha kumenya niba koko uri mu rukundo rwa nyarwo cyangwa se true love. Hari inyandiko ivuga ko ngo ikintu cya mbere kiranga urukundo nyarwo ni uko urukundo nyarwo ruvura. Hano kuvuga mu gihe mufatanye mu biganza n'uwo mukundana ukumvura ruhutse, mbese n'ububare warufite mu mubiri ntiwongere kubwumva. Ni nayo mpamvu ni naho bahera bavuga ko uzamenya yuko uri mu rukundo kwa nyarwo n'igihe ruzakubera umuti, cyangwa se mu gihe uvugana nawe ukumva umunaniro uragiye cyangwa se urashize umunaniro wose wari ufite. Ibi nabyo bizaba kimwe mu bimenyetso byakwereka ko urukundo rurimo ni nk'umuti ni nyakuri. Ikindi kizagufasha kumenya niba kuko urukundo rurimo ari nyakuri cyangwa se rutajegajega aturo, nuko urukundo nyakuri rutanga. Bakomeza kandi bavuga muri iyi nyandiko ko buryo urukundo nyakuri rurangwa nuko buri wese cyangwa buri umwe aba yifuza gutanga kurusha guhabwa. Aha ngo gutanga bavuga ngo ni ukwifuriza undi kwishima, niko gutanga kuvugwa muri iyi nyandiko. Ngo buri wese abashakisha icyatuma undi yishima kuruta cyangwa se kurushaho uko yategereza ibyishimo ku wundi. Iki ni ikimenyetso kizakwereka ko uri mu rukundo rwa nyarwo cyangwa se true love rutajegajega. By'ukuri urukundo nyarukundo cyangwa se nyakuri ngo ntirujya ruba intandaro yo gushyamirana impaka ndetse n'amatiku, kuko iyo ibyo bije haba hatangiye kubaho kurambirana cyangwa se kurambirwa mu rukundo. Niyo bibaye ikizakubwira ko urukundo urimo ari nyakuri nuko ibyo ngibyo bizashira ntabwo ari ibintu bihoraho cyangwa se ari igihe gitoya, ni ibiza bikagenda.
Ikindi cyanyuma muri ibi twaguteguriye wowe mukunzi wahisemo kubana natwe kuri channel Deni Iradukunda. Niba utari wakora like, subscribe, share, comment, akane kukanya ko kubikora, umunota umwe wonyine urahagije. Nuko urukundo nyarwo cyangwa se nyakuri rurategereza ndetse rukihangana. Burya ngo ikintu kiranga urukundo nyarwo nuko rutegereza n'igihe cya nyacyo. Aha bavuga ko nk'imibonano mpuzabitsina ku bakundana iba atari ingenzi, kuko ikiba gihari ari ukunyurwa ndetse no guhuza imitima kw'abakundana. Mu kwihangana rero buri wese yumva yakwitangira urukundo kuruta undi, ndetse n'igihe hajemo agatotsi cyangwa se amakosa buri wese akaba yaba umwe mu kuyakemura cyangwa se yaba uwa mbere mu kugira uruhare mu gukemura ayo makosa yabayemo. Mu by'ukuri ngo urukundo rwa nyarwo ntiwabasha neza kurusobanura, ariko ibi bintu tuvuze haruguru byagufasha kumenya neza niba uri mu rukundo rwa nyarwo. Burya uzakunde kandi ushyirwe mu rukundo. Mwari kumwe na Deni. Dusubire mu zindi gahunda TV RTT nk'ibisanzwe.